Se baby? Meze neza. Umeze fresh? Yego. Ko neza neza ijoro ryanze gucya mwana. Kubera iki? Kubera ukuntu atekereza ukundi wose kurambye uyu munsi mu gitondo, neza neza biba byanze gucya pe. Ah, ariko wari umeze neza. Sha, urebeye inyuma nayo imeze neza, ariko imbere nashize neza nubwo byaraye. Ku munsi wa mbere duhuye wahise ushira. Nanjye ubwo ndimo ndabyibaza. Sha mwana, mu buzima bwanjye pe, ni ubwa mbere sister wanjye yankoreye ikintu cyiza pe. Kuba yarampuje nawe. Okay, ni byiza, nawe nabyishimiye. Ah, by the way, sikuba nakwibagiwe mwana, harya wabwiye ko witwa nde? Nitwa Mutoni. Ah sha, papa kuri name pe. Ufite akazina keza. Ese witwa nde, ko nawe numva nawe kuryibuka? Njye nitwa Erikson. Ni byiza kumenyana nawe. Ntabwo ni iby'agaciro kuba narahuye nawe. Ntabwo wakumva ukuntu nari mukumbuye, siko ntabwo kaba cyagiye ku ishuri Imana. Ndahira. Ni ukuri kw'Imana. Ubaye mwiza, uragenda urahinduka, simva nyine kabisa. Umva Sando, uragaragara nk'umuntu amafaranga yaguye neza. Yego. Urasa neza ahantu hose, chérie, so cute, baby girl, umva urasa neza cyane. Sure, ariko nyine nawe urakeye pe. Yego. Ni ukuri. Merci. Ase amakuru ya brother wawe? Mweruka kera mubona n'imisatsi n'iki. Kandi sha nyine ameze neza yaryoshye na Mutoni nyine tu. Ego, mfasha gutya, uwo Mutoni ni uwahe, chérie? Babe, tuza. Arakuba. Arakubiye. Fo. Mutoni. Muto. Uwo Mutoni se ni uwahe noneho, uwo Sha. mukobwa? Ye, ni umudada warahita inshuti yanjye tu. Dore ko kubibwa niwe wamuhaye pasi. Fo, umva sinamutayemo namuhiye. Ubundi we kuva na kera sinjya nkumenyera, chérie, urabizi. Cyane. No muri rasi urakubiye. Fo, umve, tuzi ubu bameze gutya. Ndahira. Nyine mu gitondo asize yagiye kumusura tu. Ajye gusura Mutoni? Cyane. Uramurwanya abagisenga, ufite brother uri sérieux. Umva, aba ari se nyine afite nyine ni icyo tu. Fresh. Araryoshye. Ubu ngubu umukobwa ameze neza. Cyane. Ah, we yagiye, yabyutse ajya kumureba mu gitondo. Cyane maka twamoningi ni wowe nawe. Wowe se bimeze bite? Cyane, ndaho. None se umbwiye iki? Nyine icyo nshaka kuvuga, ni mwiza tu. Urakoze. Yakoze nibyo rero wamemba koko. Icyo wambwiye? Uzi icyo nifuza se baby? Waretse one day tukazajya iyo bibera. Okay, ntacyo bitwaye. Nawe bagumye muri iki cyaro wacu piye ibi byaro. Shaka kunyitaho se? Sha, nshaka kukwitaho, urumva? None abantu bakazamenya ko uri umuchéri wari. Sha baby, ngiye nshaka kuzakwitaho tu, kandi nzakwitaho bikurenge tu. Okay, nta kibazo. Ahubwo se babe, ahubwo mbwira umunsi ni ryari? Kuwa gatanu. Kuwa gatanu ubwo ufite umwanya se? Yego. Sha, ko nsigaye numva twamana amasaha menshi mana. Okay, nanjye nuko ariko. Ibaze ko duhuye rimwe ryonyine ryonyine, no kwibagirwa nkaba nari ntarabishobora. Oya. Ni ukuri kw'Imana. Okay, ni byiza. Ni byiza, rwose. Reba ko nakora ikigeze. Sha, ikintu cyatumye ajya gusura nayo nkumbuye pe, saa nyine rero nje no gusezera, ngiye kujya ku ishuri tu. Sha, ugiye kujya ku ishuri? Sha, ugiye ku ishuri ye n'ibisazi. Nzagukumbura, chérie. Sha, basi unansure. Nzajya gusura muri visite, wumva umva hano hantu haranashyushye, siko nibagiye ko mba ndi mu rugo, mba niriwe kanyaze. Ko igize umurokore urakata. Suzi ko mu rugo ahantu hose hari abarokore. None se ubwo wowe? Ubu nyine ngiye kuguherekeza, ugiye guhita utaha, ndabyumva. Sha, ubu nyine ndatashye ijya guteka ndebe nuko mu rugo byifashe. Ubona brother wawe arakurindiriye. Ubu yaje. Be. Njye no kureba uko Anita ameze nyine, narebe. Naribi, reka musige. Bye bye. Amakuru se? Sha, meze neza. Ko wabuze se? Sha, ntabwo nabuze pe. Sha, nta n'umuntu uhari nkanjye wowe. Usa neza, my gosh. Sha, nyine ntabwo ari cyane nawe tu. Arasifite amaye makoro. Tony, ariko watanze pasi. Ahubwo se wowe na cya gishiga daddy bimeze bite? Man, biraho, ntabirenze. Ahubwo se njye mwamaye pasi mwa? Kandi wese wabyemera. Kuki? Menyeshwa. Ahubwo ndabura. Nta uriya se nabonye w'intuza. Uriya muntu type nabonye w'ibisatsi ngo ni Fagoni. Fagoni. Ewana. Eh, Bane uriya naramubonye. Uriya ari uwo kuryoshya biri aho. Ariko uriya ni bono man, usura yakumarira iki? Se nyine kubizi. 2000 vraiment? Nyine tekereza nawe. Ngo 2000 ya fanta. My God. Fanta sira cyangwa 2000 man. Ahubwo wowe ndabura ibizima nyine. Sha nyine. Ufite nimero zanjye se? Uzaba nyine uzampamagara nyine. Sha, nari nzere kutambeshya. Wamfashe ku turinete se. Mfashe ku turinete nkajya kwitwikira amani. Njya gutwika ese noneho mwa? Fashe ringa. Ntakiga mu bandi. Sha, ntabwo nakwima niba ugiye hariya. Mbaza nyine ahubwo ngira ngo bagira ahubwo se kutari wabwiye kare? Aho tubwire ko dusa neza. Wow, sha, urakeye Tereza. ku Mana yanjye. Urakeye fo. Wow, dusa neza. Urakeye. Ewa. Sha nyine, bye, ubwo nyine tuzahuza. Shana rero, chérie. Mwah.